bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah ni kuri iki gicamunsi rero kuri parking nkuko mubibona umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ukaba warateguye inama nyunguranabitekerezo ku iterambere rya isilamu mu Rwanda akaba hatumiwe ingeri nyinshi byaba inzego z'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC ndetse kandi nanone n'abandi batumirwa bafatanyabikorwa abikorera ku giti cyabo n'imiryango ikorera mu Rwanda kugira ngo bungurane ibitekerezo ku ngingo zinyuranye zirimo gukora igenamigambi ry'umuryango no guteza imbere umuryango w'abayisilamu mu Rwanda mu kanya rero muraba mukurikirana ibikorwa by'inama iri kubera kuri parking طيب بسم الله والحمد لله وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. تكاريتوري منام نجيش كنام يهوج إبجيشرو بيتانو كنيه بجبا إسلامو byaba ari abakora mu nzego bwite za leta batandukanye bose bari batumiwe ndetse n'abikorera nabo bari bahamagawe hanatumiwemo bayimamu bacu b'intara zitandukanye n'abayisilamu bavuga ari kijyana muri rusange mu ntara z'igihugu twari twabahamagaye rero ku mpamvu nyamukuru imwe ariyo yo kujya inama no kuganira no kumurikirwa umurimo n'akazi katoroshye timu yari imazemo n'ukwezi kwa gatatu yo kudutegurira igenabikorwa n'iteganyabikorwa ry'imyaka itanu nyuma y'uko tumaze kujya muri izi nshingano na nyakubahwa mufti twatangiye mu ntangiriro z'ukwezi kwa kamena kwa gatandatu habayeho gutekereza rero turavuga tuti twahera he twakora iki karibwo tukijya mu nshingano tubona ko hakenewe kuba twashyiraho iteganyabikorwa nk'uko n'igihugu cyacu kigendera ku iteganyabikorwa twabonaga ko natwe by'umwihariko tukijya mu nshingano dukeneye nanone kugira umurongo tugenderaho n'umurongo w'ibikorwa tugomba gukurikiza niyo mpamvu rero hatekerejwe team ijyaho idukorera akazi amanywa n'ijoro bataruhuka ariko ku bushobozi bw'Imana uyu munsi ubu dufite byibuze ishusho rusange y'ibiri priorities byihutirwa n'ibikenewe gukorwaho no gushyiramo imbaraga mbere y'ibindi nubwo byose biba bikenewe ariko ubu uyu murimo watweretse ko hari ibikorwa byihutirwa abayisilamu dukwiye guheraho by'umwihariko Sheikh murakoze kugisubiza mu duhaye bivuze kuri timu yari yateguwe wenda ntarenzaho iyo timu habayeho ubuhe buryo bwo guhitamo iyo timu bagendeye ku kirimo abantu bari ku ruhe rwego murakoze cyane ubundi twebwe twashingiye ku bunararibonye n'abantu b'abahanga n'impuguke basanzwe ari inzobere muri ibyo bintu mu gukora iteganyabikorwa basanzwe banatanga umusanzu wabo mu nzego zitandukanye harimo n'inzego za leta niyo mpamvu batekerejweho ni timu rero y'abantu batanu ariko nka batatu muri bo basanzwe baba mu buyobozi bukuru bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda hakiyongeraho n'impuguke n'inzobere zaturutse ahandi z'abayisilamu zisanzwe zitanga umusanzu n'ahandi muri leta by'umwihariko nka team leader we n'ibintu asanzwe azobereyemo akoramo igihe cyose ubwo rero nibo badufashije muri ako kazi katoroshye kandi dushima Imana tunabashimira bo by'umwihariko uwo musanzu ukomeye batanze ku idini no ku bayisilamu muri rusange hanyuma twabonye hano uko byagaragaye hari abantu benshi abantu bari mu byiciro bitandukanye yaba mu buyobozi bwite bwa leta ndetse no mu zindi nzego zose zitandukanye twabonyemo ndetse sinatinya kuba ko harimo abantu bo mu nzego z'ubuyobozi zo hejuru
inama ko nabonaga buri wese afite igitekerezo ari gutanga buri wese afite icyo yumva yavuga kugira ngo umuryango wishyira mu Rwanda utere imbere. Ino strategic planning mwateguye cyangwa ya timu yaduteguriye narebye kuri buri nguni cyangwa ni iri ku kigero runaka mu wa 93% cyangwa ni 20% mbese iri ku ruhe rwego nibura turebe ko ibibazo byanditse. Nama murakoze buriya mu bintu no mu butumwa twahaye iyi timu twayisabye ko nta ruhande mu mpande zikora ku buzima bw'abayisilamu b'abanyarwanda nta gice mu bice bikora ku buzima bw'abayisilamu mu Rwanda bazasiga inyuma. Niyo mpamvu rero habayeho inama ngishwanama zitandukanye bicaranye n'amatsinda atandukanye bimwe banabigarutseho ubwo batumurikiraga umurimo bahuye n'abashehe by'umwihariko bahura n'abahoze mu nshingano z'ubuyobozi bw'abayisilamu bahura n'abayimamu b'intara bahura n'abasaza n'abasheshe akanguhe bahura n'abikorera bahura n'abanyarwanda baba hanze batari mu Rwanda. Iki rero cyari icyiciro cya nyuma bagiye kuza kijyanye n'abantu bavuga ari kijyana by'umwihariko n'abantu basanzwe batanga umusanzu n'abantu basanzwe batanga umusanzu ku gihugu no ku buzima bw'igihugu abo nabo twari tubakeneye kugira ngo inama zabo n'ubwunganizi bwabo babe babugaragaza muri uyu murimo wakozwe kandi ibyo turabishima kuko rwose impande zose z'ubuzima bw'abayisilamu ibyadindizaga abayisilamu ibyo byose bamaze babitunzeho itoroshi ku buryo bizitabwaho ku bushobozi bw'Imana. Imana ni dutera inkunga nabirebye ubona biringo ku mibare ugereranya ibibazo bya strategic planning batangaje iziramutse zubahirijwe zikananozwa ubona zashyira ibyifuzo by'abayisilamu mu Rwanda kuri 20%. Biragoye noneha kuko tutarabishyira tutaratangira kubishyira mu bikorwa kandi buriya gutegura ikintu ni kimwe no kugishyira mu bikorwa ni ikindi. Hari ubwo bigera mu rwego rwo kwishyira mu bikorwa ugahura n'imbogamizi n'inzitizi zitandukanye ariko inshingiye ku buryo kimuritse rwose kuri 95% twaba dusubije ibibazo byinshi bitandukanye abayisilamu bagenda bahura nabyo bagiye bahura nabyo amateka yose yatambutse. Naam turabyumva ni uruhare rw'abayobozi mu kubitegura ni uruhare rwa timu yagenwe mu kubitegura irimo inzobere ziri mu byiciro bitandukanye ariko se buri muyisilamu twebwe ba mamuma buri muyisilamu uri mu Rwanda cyangwa uri n'ahandi ku isi w'umuyisilamu ushaka ko umuryango w'abayisilamu mu Rwanda utera imbere iyo tuvuze umuryango w'abayisilamu tuba tuvuze umuyisilamu uwo ari we wese abana bacu ababyeyi bacu kugira ngo iryo zina ritwitirirwe twese arasabye iki uruhare rwa umuyisilamu uri mu Rwanda asabye iki cyangwa n'ahandi hose icyo dusaba uwo ari we wese mubo twari kumwe yewe n'abandi bazagerwaho n'imbanziriza mushinga ya strategic plan turabasaba ngo babigire ibyabo abantu biheranwa n'amateka y'ibyatambutse. Nibyo koko twagize amateka atari meza ariko twifuza kurenga kandi tuzayarengeshwa ni n'uyu mushinga wa strategic plan kuko urazuzanye ibisubizo. Turabasaba rero buri wese abigire ibye tujyanemo niyo mvuga ikunze gukoreshwa wumve ngo iri terambere nshaka ibi byifuzo binamurikiwe ndifuza ko bizagera ku ntego ariko bizagera kuri iyo ntego mbigizemo uruhare. Twe rero turi guhamagarira buri muyisilamu wese uwikorera ufite urwego akorera umushehe utari umushehe igitsina gabo igitsina gore bumve ko nabo bibareba babyumve tubyumve kimwe tujyanemo injyana bimwe intero n'inyikirizo bibe bimwe kandi dufite icyizere ko ibyo bintu tuzabigeraho ku bushobozi bw'Imana. Niyo message rero twatanga nuko abantu tubyumve kandi tugirire icyizere. Icyo ni cya kabiri abantu bagirire icyizere ubuyobozi bugiyeho byinshi mu bagendaga babaza cyangwa bagira icyo bongeraho bagarukaga kuri ayo mateka kuba batarizeraga ubuyobozi kuba twebwe uyu munsi turavuga ngo ibiro birafunguye nyakuha mufitiye bigarutseho kenshi twebwe rwose twiteguye kwakira uwo ari we wese waba afite umusanzu waba afite igitekerezo cyanze kitwunganira yewe nanashaka kuvuga ati njye mu mpibi ndabyikorera mbigire mbigenzure kugera bigeze mu bikorwa. Ibyo byose turiteguye kandi twiteguye no kubakira igihe cyose. Inama zubaka ubwunganizi bwubaka bwose twa nyakuwa mufti yafunguye amarembo aravuga ati uwari we wese uzaza yunganira anenga agamije kubaka atari ukunenga bidindiza abantu
byo guheza abantu mu mateka ibyo turabyiteguye maze tujyanemo twarakererewe bihagije imyaka myinshi abayisilamu utugeranyije n'abandi banyarwanda turi inyuma turifuza ko natwe twabirenga manda imwe hari ubwo itatanga ibisubizo byose ariko n'abazadusingura bazavuge bati hari ibintu bigaragara manda yansigiye abari bariho bansigiye reka nkomerezeho nganisha ku iterambere ry'umuyisilamu w'umunyarwanda by'umwihariko wenda hari umuyisilamu utabasha kugera kuri rimwe mu by'uvuzeho wenda nko kuba yaza kwa nyakubahwa mufite ngo atange igitekerezo bitewe n'aherereye itanga n'umwanya we ese hari uburyo wenda muri guteganya nakuvuga muti uyu murongo niwo bazajya batangira ibitekerezo abatabashije kumugeraho mu buryo bwihuse igitekerezo ni ikintu cyiza byihuse ku buryo umuntu ashobora no kwandika mesaje cyangwa nabwo muri kuteka hari ibintu mwateganyije bw'uburyo umuntu yanshyira nibyo hari umurongo wo gutanga ibitekerezo kuba basha kugera ku ikoranabuhanga dufite ama email nimero zacu ziba zihari za telefone kandi mpamya ko abenshi telefone ubu bazifite bazanazifashisha ariko n'utabishobora utagira kuri urwo rwego yakegera na imamu umusigiti wa karere ati icyo cyifuzo cyanjye uzakingereza kwa nyakubahwa mufti ikindi navuga nuko strategic plan iteganya ko na mufti manda y'imyaka itanu byibuza abayisilamu mirongo imisigiti 95% ku ijana agomba kuba yarayisuye ubwo rero utamubona ubu bwose hateganyijwe ingendo hateganyijwe kumanuka aho hasi no kugera ku misigiti no kwegera abayisilamu nibo bagenerwa bikorwa ariko ni nabo bagomba kugira uruhare mu iterambere ryabo by'umwihariko nyakubahwa Bismuthi mwagarutse rero ku bijyanye n'imisigiti yafunzwe kwigenzura ryakozwe na RGB hari imibare mwagaragaje y'imisigiti yafunzwe ngira ngo twavuga ko ari myinshi kurusha yasigaye icyo kibazo mubona cyarafashe iyihe ntera muri komunite y'abayisilamu ubugenzuzi bwakozwe ku nsengero zose muri rusange natwe butugeraho bigaragara ko hari standard imisigiti yagombaga kuba yujuje nk'inzu ziganwa zisengerwamo n'abantu bata benshi imbaga y'abantu hari ibyo igomba kuba yujuje nibyo koko natwe imisigiti iwacu irenga kimwe cya kabiri cy'iyo dufite mu Rwanda nayo hari ibyo yasabwaga kuba yakuzuza ni rwo rugendo rero ni rwo rugamba twari turimo nyuma y'uko tumenyesheje ibyo dufatanyije n'inzego ziduhagarariye ku ntara ku turere twashishikarije abayisilamu by'umwihariko baturi iyo misigiti kubigiramo uruhare kugira ngo huzuze ibyo bisabwa imisigiti yongere gufungurwa kugeza ubu imisigiti imaze gufungurwa cyangwa se imaze kubona ibisabwa mugendeye kuri iryo kangurambaga mwakoze mubona bingana rite mugenje niyo kugeza ubu ngubu mu misigiti yari yafunzwe 242 ubu ngubu rwose irenga ijana na 150 imaze kuzuza ibisabwa abayisilamu babigizemo uruhare rukomeye bagiye begeranya ubushobozi buri abayisilamu baturiye umusigiti bakagenda buzuza ibisabwa ku buryo rwose ubu turi kubara imisigiti mike cyane ugereranyije n'iyari yafunzwe ku buryo mu gihe cya bugufi kandi twanabikomeje turacyanabikomeje hari abagenda baduha pledges batwizeza ko bazabigira mu ruhare ku bushobozi bw'Imana rwose mu gihe cy'ukwezi kumwe imisigiti yose izaba yujuje ibisabwa hanyuma dutegereza ubugenzuzi buzategurwa n'inzego zibishinzwe buze kureba niba byarubahirijwe twongere gufungurirwa ni iki mwabwira abayisilamu kuri iyo ngingo kugira ngo nanone wenda n'utari wagerwaho n'ubutumwa bwo kugira icyo yakora yongera bikangukire kubera icyo ubundi mwumva mwabikangurira se abantu kugira ngo bakore icyo gikorwa cyo gufungura imisigiti mesaje dutanga ni nayo twatanze na mbere abayisilamu nibo banyira ibikorwa kandi akimuhana turabizi kazi imvura ihise ikindi abayisilamu bagomba kumva ko ari ibyabo umusigiti gufungwa nibyo koko byakoze ku bayisilamu batandukanye ariko nanone turanashimira abafashe iya mbere kubigiramo uruhare dufite imibare rwose ku kigero cyo hejuru cy'umuntu wavuga ati ibi musabwa mu bimparire byarabaye henshi bikozwe n'umuntu umwe n'abandi rero bagihari turabasaba ngo ni imisigiti turi gukorera ubuvugizi
nayo ituriwe n'abantu badafite ubushobozi bwose bumve ko ari uruhare rwabo n'uwo mufuka wa Simba hari icyo wafasha kandi tuzirikane ko imisigiti ni ingoro za Allah subhanahu wa ta'ala mu mirongo ya Qur'ani yose yajivuga imisigiti Allah niwe wiyitiriraga umusigiti gutera inkunga umusigiti rero ubuteye inkunga ingoro ya Allah subhanahu wa ta'ala n'igikorwa uzakomeza guhemberwa na nyuma yo kuva kuri iyi si ubwo uzamumaze kwitaba Imana kugeza ubu tugana ku musozo abayisilamu bagezweho n'ingaruka zikomeye bashobora kuba bari kure ni muyihe ntara ese muteganya ko abo baho ngaho bitabashobokeye mwe mwabafashije intara yagezweho n'ingaruka zikomeye ku bijyanye n'umwanzuro wo gufunga imisigiti n'intara y'iburasirazuba buriya ni nayo nini wenda izari ya kabiri nyuma y'uburengerazuba ariko no mu mubare w'imisigiti niyo ntara ya mbere ifite imisigiti myinshi mu ntangiriro z'uyu mwanzuro imisigiti myinshi yari ifunze yewe hafi ntara yose ngira ngo hari hasigaye akarere ka Nyagatare na Bugesera nabwo harimo umusigiti umwe ahandi harimo ibiri ariko ubu yamaze kuzamuka imibare uyu munsi dufite dufite imibare irenga kimwe cya kabiri cy'imisigiti y'iburasirazuba imaze kuzuza ibisabwa abadafite ubushobozi rero tugerageza gukora ubuvugizi gukomanga hari benshi twagiye tuvugisha bakaba bakishingira imisigiti kandi ubuvugizi buracyakomeje kugira ngo nayo izuzuze ikibazo cya nyuma gisa nk'aho gisekeje abantu babona insengero zifungwa imisigiti igafungwa bati wasanga ari intambara y'Imana na shitani ushitani ikaba irimo gufata intebe mbese nk'aho badashaka kubahiriza ibyo leta ishaka abo bantu babaduhera ubuhe butumwa cyane ko nawe uri umuvugabutumwa byinshi mu byo inzego zibishinzwe zadusabaga ni ibigaruka ku nyungu zacu bwite niba bavuga nk'ikibazo wenda cy'umurinda nkuba muzi ko u Rwanda ari igihugu cy'imisozi hari n'abantu tutamenye amakuru yabo bagendaga bavuga ngo uyu yishwe n'inkuba ugasanga rimwe na rimwe yari mu rusengero utariho umurinda nkuba n'ibindi bijyanye nko mu rwego rwo kwirinda inkongi ubwiherero buhagije biriya ntaho bihuriye n'ayo makuru atangazwa yo kuvuga wenda ngo abanzi b'Imana nibo bari inyuma y'ibi ngibi ntabwo ariko bimeze byose biragaruka ku mutekano w'uyu muntu uza gusenga biragaruka ku mibereho myiza no kumererwa neza k'uyu muntu uba waje gusengera aha hantu ntabwo rero rwose ndi kumwe nabo ahubwo ndabahamagarira kumva izo ngamba kuko ziri mu nyungu zabo muri rusange murakoze cyane turabashimiye muze gukomeza musama ku materi nziza nyuma y'ikiganiro kugira ngo niba hari n'umuntu wumva ariho yanyuze ibitekerezo bye muri rusange rwose turiteguye n'imirongo yacu irafunguye ku buryo twajya twakira ibitekerezo byose cyangwa za kumafe salamu alaykum nitwa Somana Saidi nkaba n'umuyobozi w'itsinda ryashyizweho ariko mu buzima busanzwe nkaba n'umuntu ufite masters cyane cyane mu bigendanye n'igenamigambi ndetse na experience mu gutegura igenamigambi ry'inzego zitandukanye yaba ari za leta ndetse n'izindi zisanzwe uvuze neza ko ibi bintu bisa naho biri mu nshingano zawe koko ari nabyo wize neza mu buryo bunoze twumvaga dufite amatsiko uriya muntu bashinze ino timu yo gushyiraho strategies plan ari ku ruhe rwego alhamdulillah hanyuma tugendeye kuri icyo mwarebye neza muri kiriya gikorwa mu nguni zose kabisa muravuga muti umuryango w'abayisilamu tugiye kuwushyira kuri uru rwego nibura twitega iki tugendeye kuri ibi urakoze maze imyaka igera nka 15 mfashe inzego za leta cyane cyane inzego z'uturere n'umujyi wa Kigali guhuza ibikorwa by'igenamigambi ndetse no gufasha inzego z'ibanze muri bajeti no kuvuga mu ngengo y'imari ni ibintu mazemo imyaka igera kuri 15 nk'uko rero wari ubibajije badushyiraho turi itsinda ry'abantu bagera kuri 5 bafite ubumenyi butandukanye ariko bwose buhurira yuko dufite experience mu gutegura mu gukora igenamigambi yaba ari irya leta yaba ari abikorera ku giti cyabo tukaba rero tumaze iminsi turimo gutegura igenamigambi ry'umuryango w'Isilamu mu Rwanda
bimwe mu bikorwa twakoze mu igenamigambi nuko twabaje guhuza abayisilamu mu byiciro bitandukanye kugira ngo byibuze tubanze dukusanye amakuru y'ubuzima bw'abayisilamu muri rusange, ingorane zihari cyangwa ibibazo bihari, ariko tunabagisha n'inama y'uburyo babona ibyo bibazo batubwira ko bihari mu muryango w'Isilamu mu Rwanda byanakemuka. Icyo ngicyo twaragikoze duhura n'urubyiruko rw'abayisilamu, duhura n'imiryango itandukanye y'abagore b'abayisilamu kazi, duhura n'abafite ubundi bunararibonye cyane cyane abitwa professionals n'abafite ubundi bumenyi mu bintu bitandukanye, duhura n'abasaza ndetse n'abigeze kuyobora umuryango wa Isilamu mu Rwanda, duhura n'imiryango yikorera NGOs cyane cyane zikora ibikorwa bya Kiisilamu, yaba ari NGOs mpuzamahanga ndetse na NGOs ziri mu gihugu. Twanahuye nanone na secteri prive abikorera cyane cyane bari b'abayisilamu, duhura na diaspora, twaganiriye na diaspora nyarwanda y'abayisilamu. Ibi byose byari bigamije kugira ngo tumenye challenges cyangwa defi cyangwa ibibazo bihari, ari byo byaje kutuviramo rero igikorwa cy'uyu munsi cyo gushaka ibisubizo by'izo ngorane n'ibibazo baduhaye. Uyu munsi rero twahuje nyakubahwa Mufti w'u Rwanda, yahuje abantu batandukanye muri ba bandi baduhaye ibitekerezo by'uburyo bumva mu myaka itanu iri imbere umuryango w'Isilamu mu Rwanda waba uhagaze, waba uteye, bashingiye kuri challenges n'ibibazo bihari. Uyu munsi rero cyari igikorwa cyo kugira ngo tubamurikire ibyo twabonye, icya mbere no kugira ngo tumenye ngo ese ingorane cyangwa challenges mwatubwiye twazumvishije neza, hanyuma se ibisubizo mwatubwiraga niko koko twabyumvise neza, kugira ngo bongere baduhe ibitekerezo, hanyuma ariho dusohora strategic plan nk'igenamigambi ry'imyaka itanu rizayobora ibitekerezo, rizayobora injyana, rizayobora imyumvire, rizayobora imikorere y'umuryango w'Isilamu mu Rwanda. Iyo tuvuga umuryango w'Isilamu mu Rwanda, so tuvuga abayisilamu muri rusange, tuvuga n'inzego z'umuryango w'Isilamu mu Rwanda guhera ku musigiti kugeza ku rwego rw'igihugu. Nibyo bitekerezo bitandukanye muri kirere mwikusanya ry'ibitekerezo twanahuye n'abayobozi batandukanye umuryango w'Isilamu mu Rwanda, ndimo kuvuga ba imamu b'imisigiti, ba imamu b'uturere, ba imamu b'intara, ndetse duhura n'abahoze ari ba mufti w'u Rwanda kugira ngo nabaduhe ibitekerezo, ndetse tunahura n'ubuyobozi n'izindi nzego zishamikiye kuri RMC. Twahuye na Bayitirimari tuganira ku mikorere n'imikoranire y'abayisilamu, uburyo bakusanya amafaranga n'uburyo bageza amafaranga mu bikorwa bitandukanye ku misigiti n'ibindi. Twahuye na majilisi n'urwego rw'abamenyi b'abayisilamu, naho batubwira uburyo bumva banoza imikorere n'imikoranire hagati yabo n'urwego rubakuriye, ndetse n'ukuntu bakorana n'abayisilamu. Twahuye na komisiyo ishinzwe Quran, iyo komisiyo ishinzwe Quran nayo tuganira uburyo bumva ba developing ibitekerezo bitandukanye. Ibyo byose rero byaje kuvamo igikorwa twerekanye uyu munsi. Buri wese wari hano ntabwo yashidikanya ko ziriya strategies plan mwateguye ziteguye neza, nta n'umwe wazishidikanya nkurikije ibitekerezo numvaga buri wese ari gutanga hano ndetse n'abo twakomeje kubaza. Alhamdulillah. Hanyuma wenda ku kibazo cya implementation, uburyo bwo kuzabishyira mu bikorwa, nk'uko nanone twumvishe byuzuye ijana ku ijana muri teori, ese implementation murayitwizeza kuri kangahe ku ijana? Nimwe muzayikora cyangwa hari indi timu yateganyijwe izakora izafollowinga nyuma y'aho ngaho igakurikirana ibyo bintu? Uko bivuga, impamvu abayisilamu twahuye uyu munsi cyane cyane abavuga rikijyana opinion leaders b'abayisilamu, nuko abenshi twahuje koko tugakora ku mutima w'ibitekerezo byabo bari bafite. Niyo mpamvu nyamukuru babonaga bimwe mu bintu twahuje bisa nk'aho ari nka bitanu za pillars cyangwa inkingi zigera nko kuri eshanu, ni inkingi ziza zigakora ku mutima w'abayisilamu. Imwe ya mbere turashaka yuko twifuzaga yuko mu bitekerezo twatanze byashyirwamo imbaraga ni ubumwe bw'abayisilamu, ubumwe bw'abayisilamu akaba arizo mbaraga zacu. Ikindi twavugagaho ni iterambere ry'idini ry'abayisilamu, iterambere ry'idini y'abayisilamu, abayisilamu bakamenya idini ryabo ndetse n'abatari abayisilamu bakamenya idini ry'ubuyisilamu.
bakamenya umuco w'abasilamu, bakamenya values no kuvuga ngo kirazira z'abayisilamu. Ibyo ngibyo ni imwe mu nkingi ikomeye. Muri iyo nkingi rero akaba arimo iyamamaza bikorwa by'abayisilamu, hakaba harimo ivugabutumwa ry'abayisilamu, kubaka ubushobozi bw'abakora ivugabutumwa, kubaka ubushobozi bw'abashehe ku rwego ku nzego zitandukanye. Aho ngaho no gutangira gushaka uburyo twubaka imisigiti, imisigiti ikagira standards ku buryo nk'ikibazo cy'ubundi twahawe ntabwo byakabaye natwe byakabiba, ariko ntibyakabiba mu misigiti y'abayisilamu. Dukurikije uburyo Korani twibutsa ko dukwiye kugira isuku, dukwiye gusengera ahantu hatunganye, ibyo ngibyo ntibyakabaye. Niyo mpamvu dushaka nabyo kubikora. Ikindi two indi pili ikomeye cyane, hari ibikorwa remezo dufite by'abayisilamu hirya no hino bitandukanye, usanga bikwiye gushyirwamo imbaraga. Dufite amashuri, dufite amavuriro, dukeneye yuko bibyazwa umusaruro kandi bikanatanga n'umusaruro ku Banyarwanda muri rusange. Naho n'indi pira, ariko muri iyo pira twayita ko ari imibereho myiza y'abaturage n'ubukungu, turashaka kubaka umuyisilamu ukomeye kandi uhamye, cyane cyane dushingiye ku mugore. Duhereye ku mugore, tukubaka umugore w'umuyisilamu ushoboye kandi ufite ubumenyi, witeye imbere. Tukubaka nanone urubyiruko rwacu, dufite urubyiruko rwinshi rw'abayisilamu, dukeneye uko babona akazi, tugahanga akazi, tugashyiraho inzego n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Tukubaka abasaza bacu, kuko mu Buyisilamu dufata umusaza kari ari biblioteki ikomeye. Abasaza bacu bagize uruhare mu buyobozi bw'abayisilamu ni zimwe muri piranzi cyangwa navuga muri actions ziri muri strategic plan. Rero ya nyuma ni ukuvuga ngo icyo dushaka nanone ni ubushobozi, ni mobilization yo kuzashyira mu bikorwa. Ikibazo arubaje rero ni ikibazo cyiza cyane cy'ukwanga, ariko bino kino gikorwa kizashyirwa mu bikorwa, kizashyira iyi strategic plan izashyira mu bikorwa gute? Wakurikije uko twari twabiteguye, icya mbere ntabwo ari twebwe tuzashyira mu bikorwa, kuko umuryango w'Isilamu mu Rwanda ni uzashyira mu bikorwa iyi strategic plan. Ni abayisilamu bari mu Rwanda bazashyira strategic plan mu bikorwa, kuko bireba abayisilamu, umuyisilamu ku giti cye, bikareba umusigiti, bikareba inzego zitandukanye ku rwego rw'akarere, bikareba inzego zitandukanye z'umuryango w'Isilamu mu Rwanda ku rwego rw'intara, ndetse no ibigo bitandukanye bya twasabye ko byazajyaho, ndetse n'inzego zitandukanye, bose ni bo bazashyira mu bikorwa. Rero icyo twasabaga ni uko buri musigiti, buri imamu bakwiye kugira imihigo. Bazagira tufite gahunda y'imyaka itanu, tuzagira gahunda y'umwaka umwe, tugire na gahunda y'igihembwe. Niko bikuntara bizabimeze, niko ku musigiti bizabimeze, niko ku kare bizabimeze. Icyo gihe tuzagira imihigo bagiranye, nituyirangiza umuryango w'Isilamu mu Rwanda uzawugiranye amasezerano, ni social contract, bazawugiranye amasezerano n'abayisilamu, ku buryo tuzajya bakurikirana yuko buri gihembwe byashyizwe mu bikorwa, ndetse bakanarankinga, bakanashima ababikoze, bakanagaya n'abatashyize mu bikorwa ibyo bemereye abayisilamu kubikora. Icyo ni ikintu gikomeye ntari navuzemo, abayisilamu bagiye batubwira n'ikintu cya transparency, kumenyekanisha no kugaragaza ibikorwa. Ahangaha bimwe mu bikorwa ni uko abayisilamu twemeranijwe yuko byibuze kuri wa gatanu abayisilamu bakwiye kumenyeshwa ibyinjije, ibyinjiye, ibyinjiye n'ibyasohotse, ku buryo ku musigiti bakwiye kumenyekanisha. Umuryango w'abayisilamu mu Rwanda nawo ukakora buri gihembwe kwerekana ibyinjiye n'ibyasohotse abayisilamu. Ariko ariho turashyiraho na systems na mekanisme zorohereza ko ibyo bintu byasohoka, ariho dushaka ko gahunda zacu zitandukanye z'abayisilamu mu Rwanda zikwiye kuba digitalized, zikwiye kuba gukorana mu ikoranabuhanga kugira ngo zibashe kugira. Rero twishimira yuko dukurikije inzego ndetse n'abantu twari turi kumwe, abayisilamu bafite inyota yo gukurikirana ibintu byabo. Bamwe mu bantu bazanakurikirana ishyirwa mu bikorwa byabyo ni abayisilamu ubwabo, ndetse n'ibiho bazavana no kurankinga na performance z'ubuyobozi bwabo. Ni ukuvuga ngo ubu nitubirangiza tugiye kugirana amasezerano, amasezerano n'ubuyobozi bwacu, ku buryo ishyirwa mu bikorwa ry'imyaka itanu niho rizatanga koko icyagezweho n'ikitagezweho. Dufite icyizere yuko bizashyirwa mu bikorwa. Nk'imbogamizi imwe ebyiri byanga bikunda iki gikorwa mwakoze, hari imbogamizi mwagize mwebyiri eshatu wenda ntimwazivuga zose kubera imbogamizi? Icya mbere reka mvuge yuko mu muryango w'Isilamu mu Rwanda usa nk'aho ari umuryango w'amaze igihe kinini waratanye, harimo ibice bitandukanye bishobora kuba wabaje ngo ni iki banatumvikana ntunakibone, ariko baramaze igihe iyo myumvire imwe isa nk'aho itari hamwe. Iyo rero wakusanyaga ibitekerezo, buri muntu wese yaguhaga ibitekerezo bigendanye n'akababaro ke, bigendanye n'imyumvire ye,
ariko rimwe na rimwe wanakurikiranya ugasanga umwe afite amakuru ariko abandi bashingira ku makuru bahawe n'abandi ariko nta makuru. Mu byukuri igikorwa twagishimye kandi igikorwa cyari gikenewe kuko nkuko wari ubivuze abayisilamu bo mu ngeri zose zitandukanye mu gihugu yaba abakozi muri leta cyangwa se abikorera n'imiryango itegamiye kuri leta bose bari bahari. Ni ikintu ntekereza ko cyari gikenewe cyane mu bayisilamu kuko kiragaragaza ishusho ubuyobozi buriho bushaka kugeza abayisilamu ubumwe bw'abayisilamu kuko iterambere ryose rishoboka ntabwo ryabaho hatariho ubumwe bw'abayisilamu. Ni urugero rwiza nk'uko byanavuzwe mu kiganiro cyabereye hano nk'uko u Rwanda rwahereye mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda n'ubuyisilamu rero bukeneye gukora ko abayisilamu baba bamwe kugira ngo noneho bagere ku iterambere bifuza. Ikintu rero twashimye cyane kandi guhura tungana gutya abantu bakajya inama bagatanga ibitekerezo kuri gahunda zitandukanye cyane cyane kuri strategic plan yateguwe ubona ko yateguranywe ubuhanga ni ikintu cyiza. Twatanzemo ibitekerezo kandi turibaza ko ibitekerezo byinshi byatanzwe byunganiraga ibyakozwe byose nibimara gushyirwa hamwe ni ibintu tubona ko bizageza ubuyisilamu ahantu heza twifuza. Twabonye nibyo koko mutanga ibitekerezo abantu benshi buri umwe wese uri hano yabonaga afite icyo ashaka kugira ngo atange igitekerezo avuga ati nibura nanjye igitekerezo cyanjye ntagakura ubumwe no guteza imbere idini ryacu rya Islam hano mu Rwanda. Ese mwebwe nk'abantu bari bahari nk'uko mwatangaga ibitekerezo wabonye strategic plan yateguwe ndetse namwe ibitekerezo mwashyiragaho biramutse bikusanyirijwe hamwe byaba birimo ingeri z'ibibazo byose umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda ufite ku buryo mwavuga muti mashallah ahangaha nibura tuzaba dufite ubuyobozi cyangwa se Islam twifuza nibura mu gihugu cyacu. Urakoze. Navuga ko haba hakiri kare kuvuga ngo ibibazo byose byaba bisubijwe ariko icyizere cyo urakibona kuko buri kintu kigira aho gihera. Kandi ubumwe bw'abayisilamu tuvuga si uko butigeze bubaho bwabayeho mu mateka tuzi ariko hajemo agatutsi gatuma wenda buhungabana. Kongera kubwubaka rero ni inzira kandi itari ngufi ariko icy'ingenzi ni uko bigomba kugira aho bihera. Iyo rero ubuyobozi bugaragaje ubushake bwo kugira ngo buganire n'ingeri zose z'abayisilamu n'abayisilamu nabo bakagaragaza ko bafite ubushake niyo mpamvu bitabiriye bangana gutya ibyo bitanga icyizere. Turibaza rero ko hagomba kugira ibiherwaho kugira ngo hazagerwe kuri byose ariko ni inzira nziza buri gihe intangiriro iba ari ngombwa gusa ukurikije ibyo twagaragarijwe iby'ingenzi byaganiriweho kandi nibaza ko iyo ntambwe nitangira abantu bagakora iby'ibanze n'ibindi byose bizagerwaho nta kabuza. Hajya habaho igenamigambi abantu bagatekereza ko ari igenamigambi ry'ubuyobozi ni iki wabwira nk'umuntu uri kure wumva ko hari igenamigambi ku muryango w'abayisilamu mu Rwanda nubwo yaba atari hano hafi ariko akaba ari umuyisilamu mu by'ukuri ukurikira umuyobozi? Urakoze. Ngira ngo icyo nasaba buri muyisilamu aho ariho hose, icya mbere ni uko isilamu ntabwo ari idini ry'umuntu runaka cyangwa ry'abantu runaka. Isilamu ni yacu twese. Igihe cyose wamaze kwemera ko uri umuyisilamu, ubuyisilamu burakureba, gahunda z'ubuyisilamu zirakureba. Ariko kandi ntabwo bishoboka ko abantu 100,000 uko tungana ko twese dushobora kwicara kugira ngo dukore gahunda y'ubuyisilamu. Birumvikana ko tugomba kugira abadukorera, abatureberera, none bakatugezaho ibyo bikorwa tukabishyigikira. Abo rero ni ubuyobozi. Kuba rero ubuyobozi bwaricaye bukagira kuri gahunda butekerezaho, uyu munsi bukaba buri kwisangiza abayisilamu kugira ngo batange ibitekerezo, bisaba ko buri muyisilamu urwego ariho urwo ariho rwose ibyo akora ibyo aribyo byose yumva ko bimureba kandi ari ibye. Hari uwigeze kuvuga turi mu nama hano aravuga ati nige nawe. Mbere yuko baza ngo wowe wakoze iki nawe ubanza uvuge ngo nakoze iki. Buri wese nagira uruhare rwe uko rungana kose hanyuma tukabihuriza hamwe nta kabuza tuzagera ku buyisilamu twifuriza twebwe ubwacu n'abaza dukomokaho. Hari abantu bajya bavuga bati mufitiye u Rwanda ntabwo ayoboye idini, ubwo ni ku ruhande rw'urubyiruko n'undi wari wese utekereza gutyo. Ndagira ngo uyu munsi ubwo tugiranye ikiganiro ugire icyo umbwirira umuntu umeze gutyo. Urakoze cyane. Nkeka ko mu mahirwe tugira nk'abayisilamu, kuko umuyisilamu wese yemera ko idini ari ry'ukuri kandi ari rwo buyisilamu. Kandi rero buyisilamu ntabwo ari itorero, ni idini. Burya amatorero niyo agira igihe ahura agakora igitorero, ikindi gihe kikaba ari ubundi buzima. Ubuyisilamu rero tuvuze ngo ni idini, ni ukuvuga ngo ni ubuzima bwose. Uwakwibesha agatandukanya umuyobozi w'umuyisilamu akamwita ko ari umuyobozi utari mu bindi, yaba ari kwibesha cyane. Umuyobozi mu buyisilamu akuyobora mu bijyanye n'imyemerere yawe kandi n'ubuzima busanzwe. Mufti rero ni umuyobozi wacu, atuyobora mu bijyanye n'imyemerere ariko kandi anatuyobora mu bijyanye n'ubuzima busanzwe. Rero nabwira uwaba ufite ibitekerezo bimeze gutya ko atari byo, tugomba kumva ko
ubuyobozi bushirwaho n'Imana, kuba mufti yarabaye mufti nuko Imana yabishatse. Natwe kuba turi abo ayobora tugomba kwemera ko tuyoborwa n'ubwo buyobozi, ariko none tukabushigikira, tukabuha ibitekerezo, tukabufasha aho bukwiye, kubera ko intsinzi y'Ubuyisilamu ntabwo ari iya mufti ntiyatweshe. Kandi gutsindwa cyangwa se kugira icyo Ubuyisilamu butagerwaho twese tuzabibazwa imbere y'Imana. Nasaba rero abayisilamu bose ko twashyira hamwe tugashyigikira ubuyobozi buriho, bakora ibyo tubona ko bidakwiye tukabakosora, bakora ibikwiye tukabashyigikira. Uko biri kose abayisilamu benshi ni urubyiruko, kandi urubyiruko dukunda kuvuga ko ari imbaraga z'igihugu kandi zubaka, kandi vuba. Ku ruhande rw'abayisilamu, urubyiruko rw'abayisilamu hamwe mureba ishusho ry'abakuru, mwumva mwabasaba iki aho ibihe bigeze uyu munsi? Urakoze cyane. Urubyiruko numva rwose ari abantu tukabaye tunabwira cyane, bagomba kumva ko gahunda zose z'Ubuyisilamu ari gahunda zabo. Ariko n'amahirwe dufite ni uko gahunda z'Ubuyisilamu ni gahunda nziza zinagendera cyangwa se zishyigikira gahunda za Leta. Urubyiruko rero urubyiruko rw'Abayisilamu kandi rw'Abanyarwanda barasabwa gukora batikoresheje, barasabwa gutunganya ibyo barimo, kubera ko ntacyo bimaze kuba uri mu kintu witirirwa kandi kidatunganye, kandi nyamara ufite amahirwe kujya mu gitunganye. Ibitekerezo byabo, imbaraga zabo, ubushake bwabo birakenewe cyane kugira ngo bakore bateze imbere Ubuyisilamu kandi banateze imbere igihugu cyabo cy'u Rwanda. Uganisha ku misigiti yafunzwe, hari icyo wumva wabasaba nk'abantu bafite imbaraga? Cyane cyane ndanashimira ibyavuye muri inama, kuko abantu biyemeje kugira ngo bafashe kugira ngo misigiti myinshi tuyifungure kandi bizagerwaho. Ariko ndagira ngo uvuge ngo ntabwo misigiti ikeneye gufungurwa gusa kubera ko hari amafaranga abantu bagomba gutanga. Hari ibikorwa by'ibanze dushobora gukora hepfo ngo mu misigiti yacu, urubyiruko, abegereye misigiti, hari ibikorwa byinshi dushobora gukora twivanyemo tudakeneye inkunga ziva ahandi, tukabikora noneho ibyo tutagezeho n'abandi bakaza kudufasha. Niduhurize hamwe rero dufashe iyo misigiti, amasoko ahoraho, ibyo bisabwa byose tubikore, n'imisigiti ifungurwe twongere duhure. Mashallah. Urakoze cyane. Asante. Shukrani. Amen.